Ku murongo wa 8 haravuga ngo ujye wumva mwana wawe. Kanongere ntangire, ndi kumva ka kantu ntakibagiwe. Nta kibazo. Imigani igice cya 1 ku murongo wa 8 haravuga ngo mwana wa ujye wumviraho icyo se akwigisha kandi we kureka icyo nyoko agutegeka. Nimwakira ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. None se ubwo se bisobanuye iki? Bisobanuye iki? Bisobanuye ngo wumvire icyo papa wawe akubwira na mama wawe ukora icyo akubwiye. Kambahe nk'urugero. Mama wawe ashatse kukubwira ngo, papa wawe niko ashatse kukubwira ngo fata izi nkweto uzijyane aho zibikwa, noneho mama wawe akakubwira ngo curanga gitari piyano, ukabikora uwo mwanya vuba vuba. Nicyo ijambo rishatse gusobanura. Okay, urumva ko ari byiza. Ubwo se abana batabikora baba basuzuguye? Iyo abana batabikoze bigenda gute? Barababyatura. Okay, noneho rero ni byiza. Ubwo reka duhite twinjira mu mwanya nyirizina. Hari abantu bifuje ko wajya uririmba, ukaririmba wenyine. Mu kindi gihe twabaga turi kuririmbana, ariko uyu munsi reka tukureke uririmbe wenyine, unacurange wenyine. Ugiye kuririmba se indirimbo imeze ite? Turi turirimbire Reka indirimbo. amazi y'ubugingo anemberemo. Reka amazi y'ubugingo agutemberemo. Iyo agutembereyemo bigenda gute? Urahinduka ukaba umwana mwiza, ukumvira ababyeyi bawe n'abapapa bawe. Okay, reka amazi y'ubugingo adutemberemo. Mwabyumvishe, amazi y'ubugingo mureka adutemberemo. Ubwo ndumva naguha umwanya ukaririmba iyo ndirimbo, ubundi tukaba nk'abasoza kugira ngo tuzakomeze ubutaha.